twongeye kubasuhuza tubifuriza ibihe byiza kandi tubaha n'ikaze muri kiganiro. Uyu munsi rero tujye kugaruka ku ngingo ya kabiri. Mu ngingo twavuzeho zigiye kuyobora ubukungu muri iki gihe tugezemo. Nk'uko byagarutsweho n'umwanditsi w'igitabo Digital Economy. So iyo ngingo ya kabiri rero ni ingingo yitwa Digitalization. Tujya twumva ijambo digital, digital life. Aya makampani acuruza ibintu bijyanye n'ikoranabuhanga akunda kugaruka ku ijambo digital, digital. So digital rero ni ikoranabuhanga turimo kwinjiramo, ikoranabuhanga diri kuzana udushyashya buri munsi muri rusange. Tunyuze mu mateka twihuse rero, economy ishingiye ku mitungo kamere, twirengagije zahabu na diama, ibyo nimboneka rimwe ku bantu benshi, ariko hariho iron, bronze, steel na oil byari biyoboye economy mu gihe turimo kuvamo. Umwanditsi yaravuze ngo that was the age of oil and now we are entering the age of sand. Twari mu gihe cya age y'amavuta, none turi kwinjira muri age of muri age y'umucanga cyangwa umusenyi. Kubera icyo umwanditsi yavuze ngo turimo kujya muri age turimo kujya mu mpinduramatwara y'umucanga. Muri iki gihe imishinga myinshi itandukanye ya business, itumanaho ry'abantu, ihererekanya mitungo, byose biri gukorerwa mu duce duto twa silicon twubatse computer, ubundi bigatsindagirwa bikabyiganira mu dutsinga twa fiber internet. Kandi ari silicon fiber byose bikorwa mu mucanga, maybe mu mucanga niho ayo mabuye abikora bayacukura. Niyo mpamvu umwanditsi yavuze ngo tugiye mu mpinduramatwara y'umucanga. Ubu amakuru yose ashobora guhagararirwa na rimwe na zero, aribyo bigize imibare y'inyabubiri binary number system, aho rimwe ari rimwe nk'ibisanzwe, kabiri kaba rimwe na zero aribyo tumenyereye mu mibare isanzwe nk'icumi, gatatu ikaba rimwe rimwe byo tumenyereye nka cumi na rimwe, kane ikaba zero rimwe rimwe, gutyo gutyo. Nta wundi mubare wabonamwo uretse rimwe na zero, ariko iyo mibare ni akaga. Bene gutekereza bamaze gusesengura imibare y'inyabubiri bakabona ko ishobora guhagarara buri mubare wose, banabonye ko ishobora guhagarara na buri nyuguti. Noneho bigeze kuri computer, babona ishobora guhagarara ibura n'iboneka rya sinyari y'amashanyarazi muri computer. Noneho amata ababyaye amavuta. Ibi bintu biragoye cyane kubyiyumvisha cyangwa kubikumvisha mu mvugo imwe, ariko iki ni ikintu mu bintu bikomeye Imana yahishuriye abantu. Kubera ko guhuza iyi mibare y'inyabubiri binary number system ukayihuza na sinyari y'amashanyarazi, ukayihuza na computer yubatswe mu duce twa silicon, nibyo birimo kubyara ikoranabuhanga tubona ubu, nibyo birimo guhindura isi uko tuyibona. Uko muri ekonomi ishaje, ihererekanyamakuru ryakorwaga mu buryo bufatika, uburyo buri fiziko, abantu bakajya mu cyumba cy'inama bagakora inama cyangwa bagahamagarana kuri za telefone za analoge, amateleviziyo y'amashusho y'amashaza, amafoto y'impapuro yometseho za negatif inyuma ngo nukenera ndi nkayo uzigire muri photo studio, kwihanaguriza, guhererekanya inote, ibiceri na sheke, amakuru y'igihugu mu mvaho nshya kuri za kioske zose z'uturere tw'igihugu, amaposta, amasale do cinema. Ibyo byose ni byo twasize muri ekonomi ishaje. Ibyo byose n'ibindi tutavuze muri ekonomi ishaje, muri ekonomi nshya biherekanwa mu mwuka, mu muyaga tu, muri iri koranabuhanga rya dijitali, aho buri kintu cyose kivundwa mu mabits rimwe na zero, bikaba byibereye mu mastorage y'amatelefone yanyu nk'uko mubizi. When information becomes digitized and communicated through digital networks, a new world of possibilities unfolds. Ikoranabuhanga rya dijitali ryafunguye amarembo yo guhanga ibishyashya. Twari tugeze mu gihe cyo kumva ko ibyo kuvumbura byarangiye, abantu twibwira ko nta kintu gishyashya cyo kuvumburwa byararangiye, ariko iri koranabuhanga rya dijitali ryafunguye amarembo, ubungubu twinjiye mu bindi bishya, innovation. Ubwo witwa John Baden, William Shockley na Walter Bratton ubwo bavumburaga transistor, ahari ntago bari bazi ko izageza ikoranabuhanga aho turibona ubu ngubu. Ahari ntago bari bazi ko izageza ikoranabuhanga ku rwego turimo kuribonaho, aho amashusho, indirimbo, amajwi, inyajwi n'ingombajwi bitagira ingano, bitsindagirwa hamwe bikanyuzwa mu muyaga cyangwa mu nsinga za fiber, bikohererezwa umuntu bikagenda ku muvuduko nk'urumuri, aho amakuru abikwa akabikwa habona, aho buri muntu wese igihe yashakiye ajyaho akayabona. Udukoresho duto turi gukorwa, udukoresho twabaye ingenzi ku buzima bw'umuntu, agakoresho gato kagendanwa mu mifuka y'imyenda kabitsa amakuru yose y'isi. Niba umuntu ashobora koherereza undi ubutumwa bukubiyemo inyandiko, amajwi n'amashusho,
ukabyohereza undi mukanya nka kugumbya bikabimugezeho. Ibyo bisobanuye impinduka ikomeye muri economy. Ibyo bisobanuye impinduka ikomeye mu buzima bw'umuntu. So the new economy is a digital economy.